nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nkamenya ibihiswe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo ntacyo mba ndi cyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira. Aya ni amwe mu magambo tubona mu gitabo cyanditswe mu binyejana byinshi bishize, asobanura urukundo mu buryo burambuye. Nawe urimo udukurikira, uwakubaza urukundo icyo ari cyo, hari uko wagerageza kubimusobanurira. Iyi ni ingando online muteze amatwi, kandi mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye mwarakoze subscribe, namwe mutarayikora ariko mukaba mukunda ibiganiro tubagezaho buri munsi. Ushobora no kudusanga ku mbuga nkoranyambaga za Facebook na Instagram. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bikwereka ko urukundo urimo rutazaramba. Ikaze muri iki kiganiro. Icyambere, gukorera umuntu akantu keza ukabona ntacyo bimubwiye. Gukorera umuntu akantu keza ukabura ntacyo bimubwiye. Ubusanzwe nk'abantu bakundana nyakuri bagira ibikorwa runaka bakorera hagati yabo bigamije gushimishanya no kunezezanya hagati yabo. Aha twavuga nko guhana impano zoroheje, gutemberana, gusohokera ahantu runaka n'ibindi bikorwa by'urukundo bitandukanye. Mu gihe rero urukundo rutangiye kuzama agatotsi, usanga umwe mu bakundana iyo agize akantu keza akora ko kunezeza mugenzi we atakishimira, ahubwo akabifata nk'ibisanzwe, kabone n'ubwo byaba ari ibintu byajyaga bimushimisha. Mu gihe bimeze bitya, ni ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko urukundo rwanyu rutangiye gucumbagira. Icya kabiri, kuzana ibikangisho bya hato na hato mu rukundo. Kuzana ibikangisho bya hato na hato mu rukundo. Mu gusobanura ibi mu magambo make, twavuga ko abantu bakundana batagomba guterana ubwoba, ahubwo baba bagomba kubana mu mahoro no mu bwumvikane. Igihe rero hatangiye kuzamo ibintu byo guterana ubwoba, uba ugomba kumenya ko ejo cyangwa ejo bundi urukundo rwanyu rushobora kuba ruri mu marembera. Aha twavuga nko kuba umuntu mukundana atangira kukubwira ngo nukora iki nzakwanga, iriya nshuti yawe sinyishaka, hitamo njyewe cyangwa uhitemo biriya. Bishobora no kugera ku rundi rwego akakubwira ngo nunyanga nzakwica. Ibintu nk'ibi n'ibindi nkabyo ntabwo mu by'ukuri ari urukundo nyakuri. Niwisanga uri mu rukundo nk'uru nguru, uzamenye ko vuba bidatinze igitondo kimwe urwo rukundo ruzashira. Nubireba neza uzasanga ibyakubuza byose ntacyo bitwaye, ahubwo ari uko wenyine atabishaka, kandi wamubaza impamvu ugasanga impamvu atanga zidafite epfo na ruguru. Icya gatatu, kukubuza ubwisanzure wari usanzwe ufite ku bintu runaka. Kukubuza ubwisanzure wari usanzwe ufite ku bintu runaka. Ubusanzwe urukundo ntabwo ari gereza. Urukundo ntabwo ruvuze ko niba ukundanye n'umuntu
ugomba kureka ibintu byajyaga bigushimisha kubera ko uwo mukunda nabikubujije kandi weho bigushimisha ukumva udashaka kubireka. Mu rukundo rero ibyiza ni uko buri wese agomba kuba afite uburenganzira bwo kwitekerezaho akamenya ikimushimisha n'ikimubabaza, bityo bikamufasha guhitamo icyo agomba gukora kimushimisha n'icyo atagomba gukora kuko nta mahoro kimuha. Mu gihe rero wisanze mu rukundo aho ikintu kigushimisha aricyo kibabaza umukunzi wawe, menya ko urwo rukundo rutazaramba. Hari igihe usanga umuntu mukundana ikigushimisha aricyo kimubabaza kigatuma yumva abangamiwe no kuba ugikora. Wenda reka tuvuge nko kuba umukobwa akunda kujya gukina umupira mu gihe umusore ibintu by'umupira abifata nko guta igihe no kwimbura mukuru. Mu rundi ruhande umusore nawe ashobora kuba yikundira kunywa inzoga agatinda mu kabari cyangwa amafaranga menshi abonye akayamarira mu kabari, mu gihe umukobwa we aba yumva yazigama bakazayakoresha mu bikorwa by'iterambere bizabafasha mu minsi iri imbere. Uramutse uri mu rukundo nk'uru uba ugomba kwitegura ku isaha umunsi umwe runaka urwo rukundo ruzashira. Ukuri ni uko nta rukundo rwaba ruhari mu gihe ibishimisha mugenzi wawe ari byo bikubabaza cyangwa bigatuma wumva ubangamiwe. Biramutse bimeze bityo usanga mutangira kubangamirana no kudahuza bya hato na hato, urukundo rwanyu rukarangirira aho ngaho. Icya kane, gucungana no kutizerana hagati y'abakundana. Gucungana no kutizerana hagati y'abakundana. Uku gucungacungana akenshi usanga guturuka mu kutizerana no kutagirirana icyizere hagati y'abantu bombi. Ugasanga umukobwa cyangwa umusore ntiyizera uwo bakundana, ahubwo ugasanga arimo gukeka ko iyo mutari kumwe umucinya. Rimwe na rimwe usanga abashaka kumenya abantu bose baguhamagaye, abashaka gusoma ubutumwa bwose bakohereje kuri telefone yawe, abashaka kumenya umubare w'ibanga ukoresha ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ni bimwe mu bintu bisobanutse neza kwakwifashisha mu gutanga urugero. Ariko nawe ukurikije ubunararibonye ufite ushobora kwibonera izindi ngero zitandukanye zifitanye isano n'izi ngero turangije kuvuga haraguru. Ibi byose n'ibindi nkabyo byakwereka kutazarambana n'ukunda mu gihe uwo mukundana muri ubu buryo aba atakugirira icyizere cyangwa nawe umwizere. Icya gatanu, kurakaranya ku mpamvu zidasobanutse. Kurakaranya ku mpamvu zidasobanutse. Usanga hari abantu runaka bakunze kurakaranya mu rukundo kandi wareba ikintu cyatumye barakara ukakibura cyangwa ugasanga nta mpamvu ifatika gifite. Tuvuge nko kuba umukunzi wawe yaguhamagaye kuri telefone akakubura ugasanga yarakaye cyane ngo kuki utanyitaba, kandi wenda wari wasize telefone ugiye mu bwogero ugasanga yakubuze. Bikaba ibindi bindi aguhamagaye akumva uri kuyivugiraho ntuhite umwitaba hanyuma kubimusobanurira ngo azabyumve akaba ari ikibazo gikomeye. Usanga n'igihe yakubuze kuri phone wumva ufite ubwoba bw'ukuntu uza kubimusobanurira. Icyo twakubwira ni uko umuntu nk'uyu iyo mukundanye urukundo rwanyu rutaramba kuko biba bigoye kuba umuntu igihe agushakiye cyose ari cyo akubonera. Birashoboka ko wenda ushobora kugira gahunda zawe bwite uba urimo nko gukora imirimo yo mu rugo, kujya ku kazi, kujya mu nama z'umuryango n'ibindi bishobora gutuma utitaba telefone ako kanya, ariko ugasanga yarakaye bikabije. Niba uri mu rukundo n'umuntu ufitiye imico, menya ko urukundo rwanyu rushobora kutazaramba. Icya gatandatu, kutiyubaha no kubaha mugenzi wawe. Kutiyubaha no kutubaha mugenzi wawe. Urukundo rugizwe n'ibintu byinshi bituma rurushaho kugenda ruryoha. Muri ibi bintu bituma urukundo ruryoha harimo no kubahana hagati y'abakundana.
mu gihe nta kubahana guhari usanga urukundo rucumbagira ku buryo rushobora no kuvunika burundu. Reka dutange urugero nk'umuntu unywa itabi cyangwa inzoga ukundana n'umuntu utabinywa. Tekereza kuba uri kumwe n'umukunzi wawe mwasohokeye ahantu maze akanywa inzoga nyinshi maze agasinda, ugasanga bya bintu byose biba ku muntu wasinze birimo kumubaho uri kumwe n'umukunzi wawe. Umuntu wasinze ashobora gusinzira bya hato na hato mu bantu, ashobora kwinyarira cyangwa akanyara habonye, ashobora kuryama habonye, ashobora kuruka mu bantu kubera inzoga nyinshi zamurenze. Ikindi nanone ashobora no kuba yatungana akabwira abandi bantu nabi cyangwa agashaka kurwana. Tekereza rero wasohokanye n'umuntu umeze gutya, ubwe ntaba yiha agaciro nawe uri kumwe nawe wumva ufite isoni n'ikimwaro cyo kuba uri kumwe nawe ugasanga urukundo rujemo kidobya. Igihe rero nta mpinduka zibayeho haba gucumbagira mu rukundo kandi rukaba runashobora kugera ku iherezo mu gihe umwe yumva atakihanganira ibya mugenzi we. Murundi rugero, ushobora kuba ukundana n'umuntu utazi ko ari umutekamutwe, ugasanga yambuye abantu amafaranga ari mu madeni ya buri gihe adafite ikintu kigaragara yakoresheje amafaranga yatsemo ideni n'ibindi bitandukanye. Ugasanga rero abantu bose bari kuvuga ngo umukunzi wawe ni umwisikoro ateka imitwe nta bunyangamugayo agira n'ibindi nkabyo. Urukundo nk'uru rushobora kukuremerera ku buryo utarurambamo. Icya karindwi, umuntu utagufasha mu buryo bw'amafaranga kandi afite ubushobozi. Umuntu utagufasha mu buryo bw'amafaranga kandi afite ubushobozi. Hari ijambo ryamenyekanye cyane ku birebana no guha amafaranga abakobwa, aho iyo umusore ahaye umukobwa amafaranga usanga abandi bavuga ngo uriya mukobwa akura uriya musore, cyangwa ngo uriya musore yakura uriya mukobwa ukora hanaha. Ariko burya ntabwo ari byo. Gukura ni ijambo ritari rikwiye gukoreshwa hagati y'abantu bakundana, kuko gukura ni ukurya ibintu by'undi muntu umubeshya urukundo kandi mu by'ukuri nta rukundo umufitiye, gusa ushaka kumumaraho amafaranga. Hano rero turi kuvuga ku bintu bigaragaza ko urukundo abantu bafitanye rutazaramba, kugira ngo niba hari icyo wumvise ugihindure hakiri kare maze urukundo rushinge imizi. Tugarutse ku byo twari tuvuze haraguru, hari umusore wumva ko nta mafaranga agomba guha umukunzi we ko yamuhaye umukobwa yaba mukuye. Ariko siko bimeze. Niba ukundana n'umuntu utibwiriza ngo agufashe aho ukeneye ubufasha, ntabwo umuntu mwamuzarambana. Haba hariho ikintu cyo kwikunda no gukunda amafaranga. Muramutse munakomezanije mukabana, usanga ari hahantu niyo mugeze mu rugo umugabo nta kintu yahaha atagurira umugore w'imyambaro, atambika abana cyangwa ngo agure ibikoresho byo mu rugo. Ugasanga niba umugore nta kazi agira kugira ngo azakore ku mafaranga y'umugabo ari ikintu kiba kitoroshye. Aho usanga umugabo yarafashe amakarita ya banki yose akaba ari wiyibikaho, umugore atatinyuka na rimwe kubikuza. Gusa ibi si inshingano z'umwe mu bakundana gusa, ahubwo buri wese ku ruhande rwe aba agomba kwibwiriza yabona mugenzi we hari icyo akeneye kandi afite ubushobozi bwagikemura agahita agikora adategereje ko umukunzi we abanza kumusaba. Menya neza ko niba ukundana n'umuntu utagufasha mu bijyanye n'ubushobozi mu gihe mugikundana atazagufasha mwarabaye. Iyi ni ingando online mukomeje gukurikira. Mwadukurikira no ku mbuga zacu nkoranyambaga arizo Facebook na Instagram. Icya munani, kwitana ba mwana no guhigikira amakosa ku wundi. Kwitana ba mwana no guhigikira amakosa ku wundi. Mu gihe hari umuntu mukundana ugasanga nta guhumuriza mu gihe cy'amakuba, ahubwo ugasanga buri gihe akubwira ko ari wo munyamakosa, uri indangare, ari wowe wabigisemo uruhare. Umuntu nk'uwo haba hari ibyago by'uko ataramba mu rukundo. Usanga kenshi umuntu nk'uwo yikuraho amakosa akayahigikira mugenzi we,
kandi rimwe na rimwe nawe aba yagezemo uruhare ariko ugasanga abigikiye umuntu umwe. Uyu muntu nta bunararibonye bwo kwakira no gukemura ibibazo bafite. Isaha n'isaha uhuye n'ikibazo kibagonga mwembi, akuramo akakarenge akagusigurira mu myotsi wenyine. Aha tuvuge nk'urugero rw'abantu bakundanye bidakwiye kugeza naho bakora icyaha bakaryamana, maze hakabaho kwibagirwa cyangwa kutita ku gukoresha agakingirizo n'ubundi buryo bwateganijwe bwo kwirinda inda itifuzwa, maze bikaba umukobwa cyangwa umugore agasama. Mu gihe hatariho umutima wo kumenya no kwakira no gukemura ibibazo, usanga abaho kwitana ba mwana no guhigikira ikibazo ku wundi. Ugasanga umukobwa ari kubaza umuhungu ngo kuki utakoresheje agakingirizo, cyangwa umuhungu ari kubaza umukobwa ngo kuki utabaze neza, ni wowe washutse, n'ibindi nk'ibyo. Mu gihe rero ukundana n'umuntu ukunda kugushinja amakosa we akikuramo cyangwa ntakwihanganishe mu gihe wahuye n'ibibazo, menya ko ibihe bibi n'ibiza azagusiga wenyine akigendera, ugasigarurira mu myotsi. Mu rukundo iteka ntago ibintu bihora ari byiza, gusa hari n'igihe ibihe bibi biza bigasaba ko abakundana babicana mu bombi, ariko iyo bimeze bityo usanga urukundo ruhita rurangizwa n'uko uwakakwitayeho ari we ugusize ahakomeye. Icyacyenda, gukundana no kubivamo bya hato na hato. Gukundana no kubivamo bya hato na hato. Hari ikintu kimeze nk'urukundo ariko atari urukundo rwa nyarwo, ahubwo umuntu yabyita agahararo. Ugasanga uyu munsi umuntu ari kukubwira ngo nkundana na runaka, ejo akakubwira ngo twarashwanye, watambika hirya ugasanga bari kumwe bari guseka, ejo ukumva ngo runaka na runaka ntibakiri kumwe, mbese ugasanga ngo urukundo rw'ikinamico. Usanga iyo abakundana bakunze kugira gushwana bya hato na hato biturutse ku dukosa duto duto no kwivumbura kenshi, urukundo nk'urwo rutaramba. Urukundo ntabwo ari imikino, niyo mpamvu iyo ukundanye urimo gukina urwo rukundo rutaramba ngo rutange umusaruro, ahubwo asanga rugusigiye ibikomere by'umutima. Icya cumi cyo kiratangaje, guhamagarana buri kanya buri kanya no guhura bitari ngombwa. Guhamagarana buri kanya buri kanya no guhura bitari ngombwa. Usanga abantu bagitangira gukundana bakunda guhamagarana inshuro nyinshi cyane ku munsi, guhamagarana mu masaha akuze y'ijoro no kumarana umwanya muremure kuri telefone, aho usanga hari umuntu ushobora guhamagara kuva saa 8 z'umugoroba kugeza saa 3 z'ijoro, akongera guhamagara kuva nka saa 6 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Uretse kuba ibi byangiza ubwonko bwacu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, usanga bishobora gutuma umuntu yica akazi yagombaga gukora ku mugoroba, cyangwa akaramukana umunaniro ukabije utuma atagira icyo akora mu gitondo, cyangwa bigatuma asinzira mu masaha y'akazi, n'izindi garuka zitandukanye. Uretse ibi, umuntu ubikora aba yibwira ko arimo guhingira urukundo, mu gihe mu by'ukuri aba arimo kurusibira amayira. Ntabwo ari byiza guhamagarana buri kanya hagati y'abakundana. Ibi bigaragaza kuba indangare mu gusoza indi mirimo uba ugomba kurangiza, ukayikora neza kandi ukayirangiza ku gihe. Usanga nanone iyo wamenyereje umukunzi wawe kumuhamagara buri kanya, iyo hagize impamvu ituma ya communication igabanuka cyangwa igahagarara mu gihe runaka, bibera ikibazo umwe muri mwe. Umwe yumva yuko yirengagijwe. Dufashe nk'urugero rw'umusore umwe wari utuye mu mujyi wa Kigali, akunda guhamagara no gusura umukunzi we kenshi gashoboka mu cyumweru. Nyuma ku mpamvu z'akazi byabaye ngombwa ko abakoresha umusore bamwimurira mu ntara ahantu bigoye kubona rezo no kubona wa mwanya uhagije wo guhamagara, ndetse ajya gukorera mu gace katarimo umuriro w'amashanyarazi ku buryo kubona aho usharija telefone bitari byoroshye. Urumva ko nta kindi cyakurikiyeho uretse guhagarara kwa gusurana kenshi no guhamagarana kenshi. Ibi byatumye kubera akamenyera umukobwa yari afite kubyakira bitamworohera, ashinze umusore kutamuha umwanya no kumwicaho, hanyuma baratandukana. Ntago urukundo rwabo rwagize umusaruro.
Iyi ni ingando online mwari muteza amatwi. Niba hari ikintu wungukiye muri iki kiganiro wabigaragaza ukanda like, kandi niba hari inyunganizi cyangwa ikibazo ufite wakitugeza wifashishije page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online, aho ushobora no gukura nimero wakoresha utwandikira kuri WhatsApp yacu. Ushobora no gutanga inyunganizi yawe cyangwa ikibazo cyawe ubinyushije mu mwanya wageneye comment. Igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo cyawe tuzagisoma kandi tugusubize. Ndabashimiye kuba mwarimo mudukurikira. Naho ubutaha.